Aja aja pernah ngusung di foto video. Okay, you're good. Hey. Yes, yes. Veuillez rappeler ultérieurement. Le téléphone number you've dialed is not available. Vous n'êtes pas accessible en ce moment. Veuillez rappeler ultérieurement. The telephone number you've dialed is not available. Please try again later. We are numero compose e taxi better yero noma. Telefona mba ichari, icha gemeta. Nseka mbasuhuze kandi mbahe n'ikaze mwese mukurikiye umutaka TV. Nizere ko meze neza cyane. Ni Jesse nk'ibisanzwe umuji w'abanyarwanda. Mr. Mike next to the boys to Mr. Hambo. The reason why you listen me and see me now. Okay. Hey. Sasa rero. Aho byabereye ni hehe uyu munsi? Umugabo witwa Juno Kizigenza tumaze iminsi tubona amafoto acicikana ku mbuga nkoranyambaga hirya no hino atubwira yuko yabarya cyangwa se yadukiriye umukobwa w'umunyarwanda kazi witwa Bwiza Emerance uramumenyereye cyane mu ndirimbo witwa Bwiza nawe ahuritse gupostinga ifoto ari gusomana ndetse anaryana iminwa n'uwitwa Juno Kizigenza ni ibintu byatangaje abantu benshi cyane bati nyuma ya Airways dore noneho ugezweho Oti byagenze bite rero kumbe aba bantu uko ari babiri bobo bari barimo baramamaza indirimbo bafitanye bari hafi gushyira hanze iyo ndirimbo ni iyihe iyo ndirimbo ndaza kuyikumvisha mu kanya uraza kuyibona neza cyane ndetse ubu ngubu ishobora kuba yanagiye hanze bo yandi makuru yagiye hanze rero Umugabo witwa Moses iradukunda umaze iminsi uca ibintu ku mbuga nkoranyambaga bavuga yuko ari umutinganyi banavuga yuko yabaryamana n'abandi bagabo bahuje igitsina ni umunyarwanda yiberaga mu gihugu cy'Ubutaliyani aho yari ari gushutinga filime yiswe cyangwa se filime yise Kwanda mbere na mbere banze ukore subscribe niba utarabikora ubundi dukomeze gahunda yes banze ureba aho hasi handitse subscribe aho kukazogera kumutuku kuri iyo jambo ryanditse subscribe riri mutuku kandiho niba uragize ukare kunzogera kugera ngo ujye ubona notification mu gihe dushyizeho indi video Banyarwanda Banyarwanda kazi mujye mwitonda hari igihe ushobora kubona umuhanzi postinge ifoto cyangwa se yibereye mu tundi tuntu ukahita utangira tajiruka tagging ibindi bintu no gusa umugabo witwa Juno Kizigenza ari mubi cyane ni mubi cyane uramuzi ibyo yakoreye ari always yamuriye byinshi yamuriye cash cyane yewe kugeza naho ways ashyira amabere hanze ku mugaragara abantu bose barayabona ibyo ni ibintu byagiye bigenda ariko biciye muri shooti ariko nyine Juno Kizigenza ameze neza cyane ariryo y'abana be hayuma rero Mu yandi makuru yatangaje abantu uwitwa Kiramani yifate mu mazi yijyanira umukobwa witwa Nyambo rwose Miss Nyambo mu buryo bugaragara Kiramani ari mu buzima bwiza cyane araryushye ari mu mazi kurya abana n'ibyiwe wenda urugero ngaho reba nawe da ukurikire video wegusa icyo usabwa kuri subscribe niba utarabikora ukande share uduhe igitekerezo ubundi ibindi ndaje bikwereke byose ku karubanda yes turi aho byabereye
Hano mbanje ku rugongo kugira ngo none nakirize Switzerland. Ulteriormente, the telephone number you've dialed is not available. Para bien estuviera. Yo numero compose ni taxi te hatsi is te tiyoro noma. Telephone number you char echa que meta. Para Oui, n'est pas accessible en ce moment. Veuillez rappeler ultérieurement. The telephone number you've dialed is not available. Please try again later. I'm like a soldier, neo my proxy na kweba. Nakugonira my lover, nzawe byose wasengiye. Ngaho namwe mundibire rwose pepepe kweri kweri. Mundibire noneho kiramali we noneho. Ngaho nawe ndebera nawe. Buretse ure minsi nyambo ndebera tumubona nawe mu mazi ngabo nawe ndebera ibyaba bantu se n'ibiki banyarwanda gusha ngabo nawe ndebera ajya kubona ngo usunde foto video Okay, you're good. I'm like a soldier, neo my proxy not quick.